Kudakunda gasana cyangwa ngo gukundi nimwe mwabiteye mama. Wowe ntuzi ukuntu gasana ari umugabo ugoye kubana nawe. Ati ni wa muntu utamenya icyo akunze n'icyo yanze, ni wa muntu utamenya uko ateye, ni wa muntu mama muri kumwe hanze mu bandi bantu akaganira agaseka agatera igiporo bigacika, ariko yagera mu rugo agahinduka umwijima w'ijoro rijigije. Mba rero mubwire usana nawe, kudaca k'umugabo mu rugo biterwa n'imyitwarire y'umugore. Uvuze ngo iki mama? Ubwo ushatse kuvuga ko ari njye nyirabayazana n'imibanire mibi yanjye na Gasana? None se mwana wanjye, umugabo yaratashye umwakirana urugwiro ananirwa gucya mu maso? Mama nguteze yombi, igiye kukubwira bimwe mu byabaye byanatumye Gasana afite buriya bumuga bwo kutabona. Ariko nibanga ngiye kukubitsa. None ntabwo yabutewe n'impanuka yakoze se? Buriya rero ni byinshi nakubwiye ku mibanire yanjye na Gasana. Kuki? Ma uri umunyamabanga wanjye, nakoze ukambikira amabanga ngo hato data atamerera nabi. Ariko ngeze mu rugo naguhishe byinshi. Ko numva nteye ubwoba mwana wa nyine. Nageze mu rugo umugabo wanga gukora inshingano ze. Uti ni ukuri ma, uriya mugabo mwashyingiye ni umugome mubi, ni umugome utabaho. Ubwo nyine nageze iwe arambwira ngo ngushatse kubera umuryango ngo none dore icyuma cyanjye ngiki, icyawe ni kiriya. Hanyuma urabyihererana? Niko, kuki utabimbwiye ngo mbwire mudahogora tugire icyo tubikora? Sinabyemeye mama. Arambwira ngo agiye kuryama mu cy'abashyitsi. Urugi ndarukinga nkuramo urufunguzo. Hanyuma nyine ako desi buriya nawe ni umuntu ugira impuhwe. Ubwo yabonye ndize cyane nanakinze aranyegera arampoza pe, ansaba imbabazi turaryama. Murararana se? Ubwo rero bukeye niteguye ngo tujye mu kwezi kwa buki, aho nari nateguye nzi ko nzamutunguza ambera ibamba arabyanga. Nawe waba umupfu mwana wa nyine se? Ubwo se urumva mwari kujya mu kwa buki bwahimba? Mwambwe icyubahiro mwongera akangutse mwongera agarutse. Ni ukuri mwagabi karame mama mwumvana haryari ma? Uyu munsi ni uwa gatatu uri muri koma. Ubuze birangiye kuko wari usizeho mama. Ndumva mbabara ahantu hose mwana wa. Umura abaganga barakwitaho kandi urakira. Ndababara. Gasana arihe umwana wanjye arihe? Umura musaza wanjye ariho mama, ahari rwose. Arihe? Ndamushaka Ngabi, ndashaka kureba umwana wanjye. Ubu none ntibishoboka mama. Mana yanjye we. Karahumeka rwose. Ntasariye ntambwira papa yahise amujyana hanze. Ashobora kureba nuko rero nawe wahise wigira hasi. Umwana wanjye ntiyahuma we. Hamagara muganga w'Ingabi, hamagara muganga aze ansezerere njye kwirwariza umwana. Ubu urugo arava mu rwaje ate koko? Ubu ntibatungana nk'uko bahoraga. Utekereza utyo mama? Papa nawe afite agahinda kubera ikibazo cy'umwana we, none nawe ngo gutungana? Gasana tuvugane, uhamagare mama.
tuje koko uza muziki uziko abaganga bavuze ko ufite ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso biramaze none uritesha umutwe koko ndashaka umwana wanjye mubyeyi ndamushaka sinshobora gutuvunganya umwana wanjye gasubira kuko arahumye impanuka yakoze si uguhuriye nta kibazo nanjye nafitiye ibisubizo icyo ngusabye tuzi utongera kugira ikibazo hamagara muganga ariko hamagara muganga niba bikunaniye kandi ushakire telefone yanjye mwihamagarire kira vuba ahubwo dore barahamagaye alo alo papa mubwire ngabe mubwire alo rugara gasana umwana wanjye ameze ati ukajya kwiga kwandikisha izo mashini z'abatabona ukabimenya bidatinze ugakomeza akazi kandi ukaniga koko uri umuhanga mwana wanjye iyo umuntu agize ibyago akiheba arapfa mama cyokora byo mwana wanjye wanyeretse ko umuntu atagomba kwiheba rero mama ndakwinginze rwose bibabara wowe n'abashiki banjye ntimukandirire umva kandi nta kibazo mfite nta kiba ku muntu nta mpamvu sinzi ko nzashira agahinda utarakira ubwo bumuga bwo kutabona agasa tuza rero bambwiye ko bazongera kumbaga nyuma y'imyaka ibiri kandi nabwo nta cyizere bampa ko bizakunda ayiwe nariyakiriye namwe muziyakire ndagusengera amanywa nijoro mwana wanjye mpora ntakambira imana ngo nubaga uzakire wongere kubona neza mwana wanjye kutabona ntibyanteye kudashobora mama akazi nakoraga ndagakora n'ubu ahubwo se gasa ndakumva mama mukiwawe ubataha ryari aha aho arangirije akazi aya masaha ku kazi ntagutwara umwanya umutekerezaho mama byihorere ashobora kukavaho agaca mu zindi gahunda umugore muzima ageze aya masaha ataragera mu rugo kuko azi ko ufite ikibazo cyo kutabona ubu se azi ko witabwaho nande anyitaho kubera ko ntazi kwitaho se mama none se ubwo ushatse amazi yo kunywa gasa wayahabwa nande mama ibyo byihorere aho firigo yenda hasi ndayiha rwose umwana wanjye mukoresha umukoro wo mu rugo yo ibi ntibishoboka gasa ibi ntibishoboka ndabivugana na nyina ntibishoboka ndabivugana na nyina rwose waretse umukobwa w'abandi mama uramushakaho iki gasa ntacyo nkinze mwana wa mbwira iki kuri ku mutima gasa na mwana wanjye mama ndakumva haguruka ngo uherekeze utashye uwo musaza aragukeneye ndekura gashe ndekura yewe ariko ni iki kunyiye amabuye ndapfuye noneho gashe mawe reba uriya ninde inde reba hariya yewe hari iriya modoka ihagaze imeze nka papa iriya ni imodoka yanjye niyo najemo kuki ni njyewe rwose kuva ryari sunda wigenda mu modoka isa n'iya papa niya bosi wanjye muri iyi minsi yagiye hanze ubu ni njye wigendamo ubu rwose ubu nari ngize ngo ni iya papa akaba yahagaze ariya kuva naparika akaba yakubonye uzi ukinjira ukansoma byimbitse tutarakinga n'ibirahuri twari tugeze iwe kunesheje oya gashe oya sigaho rwose ntungire no kunkoraho sohoka utahe ahubwo ndanyinduye sohoka utahe umaze kungira ikirara cyeruye neza neza nanjye singe ni urukundo ngo ukunde usa na Mariya ni ukuri pe niba nawe nta n'uwuhemukira ntabwo twari twumvikanye se ko uzasaba gatanya ukabireka gusa ngiye ntukajye undenganya gashe karamiye mama yarambujije ndabireka ariko rero n'umugabo yaratuje ubu igihe cyose utahiye ntavuga ndakubwiza ukuri wikendi ishize zo kuba wibwiye ko njya kubyina agaceceka ntavuge ubwo se kutavuga nicyo kikubwira ko yatuje abwirwa n'iki cyateguwe kubera abantu batabona ari babi wasanga kwibiki nta nyiri keza akazangira ati akazakubirindura akazambirindura koko zagashe uri umwana mubi pe aho kumubirindura njyewe umureba uzihambirindura atatabona koko
yanyabutse ukuntu yamanutse kuri za ngazi zo mu nzu wanyu ugahita ufata ku munwa ngo ntavuga akaza tari n'iruhande rwanjye nanjye nkanyunyumba ntamenye ko nari imparisha uzi ko unyibukije amakosa wankoresheje yo kubeshya gashe uzi ibintu nakoze nahise nturi ikirahure hasi kugira ngo amajwi y'imirindi yawe yivange n'andi ntabivumbure cyane yari kubimenya pe twari twamuhamije ariko rero menye ko amaso atabona ariko amatwi akabakora umva ngewe ndambiye kwibarira usanamari rwose ngewe ndashaka gutandukana na gasa ukaba uwanjye bwite nanjye nkaba uwawe umva ye akuzuza amafaranga agasa n'afite gashe uze nawe umusiga nkagusanga ufite iki koko uretse umushahara wawe ucungira nguki uburanyumvira ubutangiye kunyurira usa n'amari nyine mutandukanye se ntimwagabana erego uretse no kwikangata nawe uzaho nzahera musaba gatanya urabuze impamvu n'imwe nimpamuda ubuse nzavuga ngo umugabo yankubise inshyi nyinshi mu myaka ingahe ishize kandi rwose naba nanishyize hanze niko yakwerekana impamvu yankubise aheze naho yabihishe ndahabura neza ukavuga ko utakimushaka ibyo birahagije ubwo ni impamvu koko gashe ngwiki sheri ni ukuri ndaje kandi nkuzaniye shokora ukunda koko sinzaniye ka shokora mu kanya ndaba mpageze umenye ko uyiha murumuna wanjye akayinzanira kuko njye mama yambujije kongera kurenga igipangu umva kandi urumva bishoboka ko ingabe aho kuvana kubonye rwose ndaharara uba kuvuga ngo urashaka kumbona yagira ngo ejo twari kumwe mu murenge uzi umuntu ukubuza uburenganzira bwo kureba umugore wawe ubundi ko wabyemereye imbere y'ubuyobozi ko mbereye umugore kandi tuzabana dukurikije uko amategeko ya repubulika y'u rwanda abiteganya baretse nkakubona ibyo abakecuru ntubimbwire nasohotse gato mperekeje marene mama yarankubise neza ngo nta mugeni usohokara ubuse ko ngukumbuye nyine kubona ndasinzira urasinzira rutayisi sejo se mu gitondo ukaza kumusaba iwacu uwingabi umbwire musaza we ko mfite umuvugo namuhimbiye yewe shaka kuki utawunyigishije ngo tuzawufatanye kuko sheri wanjye ndagutegereje ndakora uko nshoboye nsabe murumuna wanjye dusohokane ngo usuhuze turasubira ndagukunda cyane reka mvugane na gasana mushiki wanjye ntabwo rwose utsinze igitego natsinze ubuse gasana buriya nzaguhemba iki koko kuko byose mbikesha wowe kuko usanga ubona ko unzi nshagawe n'ababyeyi n'umuryango wanjye ko byose ari wowe ko byari byanze neza erega sinari gutuma ibyambayeho bikubaho ingabe sinari kwemera ko tata gutandukanya na rutayisi rukunda agiye kugushyingira muri umwana wa ntagamba yari yabyanze byarangiye gasa kandi nanjye icyemezo cyo kuva hano ngashyingirwa na rubanda nari namaze kugifata uri intwaro w'ingabe uhagaze ku cyemezo cyawe wakunze by'ukuri ikibazo kiba gikomeye wiyemeje kugenda rutayisi yari yasezeye akazi nibwo nabonye ko ndi ikigwari wivuga gutyo ushaka gasa niko bimeze w'ingabe iyo uri ikigwari ntuba warandwanyeho kugeza ubwo wandikira papa wigura ku kazi kawe kugeza ubwo umubwira ko umusubije ibyo byose ugiye gutangira ubuzima bushya wari kuba utangira utakibona koko gasa mfite impamyabumenyi zanjye w'ingabe aho nazitanga hose icyo nzi kugeza ubu nuko wari umwitangiye nzahora mbizirikana gasa yari inshingano zanjye watumye papa ava ku izima yemera kunkingira umusore nakunze kandi nzakunda wakunze by'ukuri ureketwe gasa utumye ntekereza arashirisha abahe umunsi w'ubukwe bwanjye niwo muherukaho telefone ye yahise ivaho ubwo yimuka aho yakoraga areka akazi ko mutekereje rero amarira mbunga mu maso w'ingabe n'ubu nuko ni ukuri w'ingabe ubumuga bwo kutabona afite nabutewe n'urugo rubi kabisa kuko ibibazo nagiranye n'uriya mugore nibyo byantesheje umutwe binkoresha impanuka ihangane gasa ihangane musaza wanjye genda gukunda nka mushiki wawe kandi sinzi impamvu buri gihe mba numva ko ubuzima bwawe buzahinduka ubumuga mfite ntibumbabaza no kubana n'umuntu ntakunda nawe atankunda ni nk'iza ryinjiye mu mutima wanjye kandi rihora ari bujumba uko bwije n'uko bukeye muri
n'umwana wanjye nawe abirenganira mushiki wa ndakumva nifurije umunezero mu buzima bushya ugiye gutangirana na Rutayisire nkaza umugoroba wo gutura ibibazo byawe nawe wishimye mama Rutayisire wawe ugukunda agutegereje kwihangana Je konitegura ruko maze kugutegura ibyawe byose ntaga kutajya uva mu nzu wabyemeye ndatinda ariko ikimenza nta kindi mbanza kugutera ipasi urabizi ntabwo batwara abantu ujye uterera ipasi n'umukozi yaguhanagura inkweto byo uvuga ko zimeze nk'izamenweho amazi ibyo byose mbanza kubigutunganiriza nagutegurira ameza nta wundi wagutekera ngo bashyiramo umunyu mwinshi abona kwiyitaho nanjye ariko urabizi nicyo cyatumye nanjye nanga kubyara abana benshi ngo hato nyine utazahugira mu bantu kandi ubagirwa utamuri ye nawe iyo imyaka yose ishize ushinja gutinda mu mbere nkavuga impamvu ubu ngubu aha ibyo nawe dore kubwira ahubwo ariko utamuri ndakumva umenya umukwe wacu nawe ameze nkanjye waba atabyara undi mwana imana ntirabishaka oya ubwawe bagiye babyara abandi bana nka batatu cyangwa bane kwigana uragenda ute umugore uratangiye kandi ntaga niba ari ibyo ngwino witwa mukanwa hari imodoka uyibunda mu mikuku urabona umukuku wubisemo ni uwuhe koko iyi si dodane nuri sinari nayibonye ariko naragowe koko ariko uri umugore mwiza burya ndabizi kunyihanganira utamuri ngira amategeko menshi nanjye ndabizi narenze kutabizi ugerageza kwihuta noneho rero urabona ko twakererewe ntagereyo abakwe ba rugaravu bahantanze kandi ari njye bari busaba umugeni ugerageza kwihuta ubwo niwumva rimwe ngo genda gahoro ubundi ngo ihute umugore uri mu biki utabangamiye abandi mu muhanda nda ntaga umuza hirya rwose ni umugore mwiza amasaha yanjyeyeho garavu yagira ngo nabikoze nkana kuko umukobwa we yanze murumuna wanjye ngenda kubitamo ikiboko rwose ahubwo se uriya murumuna wawe arabutahara uyi agomba kuba ingufu za bizinesi abacuruzi we bijyanye n'ukuriyagena gusa gutaha ubukwe bw'umukobwa wakubenze akabivugira mu bantu koko umukobwa w'igicucu ibikosa abenze umusoro urifite akaba asanze agasore k'amafuti kayobozi aryama kamusaza we uriya musore uramwitiranya ko ngo yabonye akazi keza ra ku buryo mu minsi mike ngo azababarizwa ku wundi mugabane ariko akaba atunzwe n'umushahara gusa mu gihe murumuna wanjye ari mwenye mari koko witse imitima se umutima wishe ibyo byanyu by'amarangamutima rwose mujye mubivana mu bantu umutima se ubukene kandi ubukire buhari emamari ko mpamagaye uzindutse se ntuzarusenya usiga umugabo mu buriri muri wikende madamu rashe uri ahantu ushobora kuvugana birambuye ndi iwanjye mu buriri rwose uyu munsi naramutse ntameze neza numva mu nda hanyirira kubera za gahunda uyu munsi nta namisa nagiyemo nanjye ubu nicaye mu cyumba cy'abashyitsi kugira ngo Regisi atanyumva nicyo ushaka kumbwira udashaka ko Regisi amenye Emamari Emamari
Byagenze bite nshuti yanjye? Regis yagukoreye iki? Yashiriwe, mbega se, mbega we. Ni ibiki byabaye mamare? Yashiriwe, natashye ubukwe bwa mubyara wa Regis. Ubukwe bwa mubyara wa Regis se bwabayemo ibiki we? Nyine, nigeze kumbwira ko mubyara afite ibibazo kuko umukobwa bakundana abangamiwe ni wawe. Ku buryo icyo gihe nahise mubwira ibibazo byawe. Niba wabimubwiye ndumva nta kibazo ntibikwiye kukurize mamare. Ndakumva. Mu minsi ishize rero mubyara wowe yaje aha mu rugo azanye na fiance we. Banadusigira ubutumire. Nuko uje dutaha ubwo bukwe. Ariko mbaza ngo uwo mukobwa nasanze ari uwahe. Eh? Umukobwa Rutayisire musaza wa Regis yari yarongoye ni mushiki wa Gasana. Oh, Uwingabire yarongoye na mubyara w'umugabo wawe. Mbega byiza. Muzabe inshuti eshanu umwana mwiza cyane. Muri ubwo bukwe, nagiye kubona mbona umusore mwiza ufite ubumuga bwo kutabona. Mu gihe nkiganira na Regis, mubwira nti mbega umusore mwiza wagize ibyago. Abangeze hafi mbona ari Gasana. Yumbwira ni ibiki mamari? Uburyo uyu mujyi nsa n'utawamo ni ukuri. Ngo amakuru yakwiriye hose ko umuyobozi w'ikigo cyawe yakoze impanuka ikomeye. Itangazamakuru rikomeza no kumukurikirana kugeza agarutse avuye kwivuza. Akuye ubumuga bwo kutabona. Anavugaho ubutwari bukomeye ko yagiye kwiga gukoresha ibikoresho by'abatabona akabimenya mu gihe gito. Ko yaje agakomeza akazi ke. Ko yanabaye dogiteri nyuma yo kugira ubwo bumuga. Ariko byose ntabyo namenye. Ibyo umbwira muri iki gitondo ni ibiki koko mamari? Ni ukuri umbabarire sinari kwihanganira kutabikubwira. Ntekereza ko twageze hano nkananirwa kurya. Mwiroha mu buriri Regis akambaza icyo nabaye nkananirwa kukivuga ntarabikumenyesha. Mana we mbega Gasana. Uzi kumubona afite k'agakoni k'abatabona. Mushiki we n'umugore we bamushyize hagati bamuvugira umuvugo w'ubutwari yagize kugira ngo ubukwe bwe butahe. Ndumva naza mu mujyi mamari. Basi nkazajya kumusura ku kazi nkamwihanganisha. Ni ukuri usaze nzaguherekeza Rashe. Wowe nakoreshwa n'amarangamutima nkisubiraho kandi naravuze ko nzava muri iyi si nongeye kubona Gasana mamari. Ndangansekereza kuko burakeye ubu yutubashye kuri umugore w'umugabo yubaha kuri umubyeyi ni weekend nakubwiye ikiganiro umva ntasoni ufite koko ariko Gasana niba ubu buzima bwarakubihiye kuko ushaka kubishya n'ubwanjye koko ariko wa mukore we kuko inzoga nazizanye aha mu rugo ngo utazazibura ko radiyo nziza nayiguze ngo ujye ucuranga ibyo ushaka ubyine niba ushaka ngo ugukereho kuki ukomeza kunkuza isoni Uweza kugukoza isoni. Nyine. Ibyo byose byari kundyohera iyo nawe ubunywa ugakunda. Urumva. Ariko se njyenyine byamarira iki? Kandi ubwo wari kumwe na Gashema. Uratangiye. Ntangira iki? Iyo musore ko yakugize ikirara byarangiye. Ariko Gasa. Niba warabonye ibintu by'ibihimba n'abantu bakoze kugira ngo bakunde badusenyere. Ubu byakwaritse mu mutwe koko. Sha. Nibyo wibuka wabonye igihe wari ukibasha kureba. Uvuze ngo icyo sanamare? Uvuze ngo nawe hatuma umuntu akubwira nawe. Muri make urankyuriye ngo ibyo nabonye nkibasha kuroragira. Ubu hari byinshi nshobora kubona. Kuko uzukomeze. Niba babaye nawe uzashaka kugukunda. Urumva nta kindi narenzaho. Eh nuko mbwiye? Nuko nkubwiye. Ni uburenganzira bwanjye gukundwa. Kuko nzi ko nawe utankunda. Umva sanamare. Urambabaje cyane. Urambabaje rwose. Ibyo birakureye. Nemera ko twabanye ntagukunda, ariko narakubashye nk'umugore nashatse. Sinigeze nkubangikanye n'undi uwo ari we wese. Nubashye isezerano twagiranye, nubwo ntagukunze. Jya umenye rero ko umugore nta birenze akenera ku mugabo, uretse keye. Kandi kutarankunze, byatumye uri inyuma. Kanara gukunze, byatumye uri inyuma. None. Bivuga ko ari njye watumye ukora ubusambanyi na Kashema. Ariko icyemezo cy'uko nasambanye nawe ni ikihe? Usa na Mari.
sinakomeza kukwihanganira ndakurambiwe rwose wanyorohereje se ugasaba gatanya n'imbunda mbese mama imyitwarire yawe n'ikiganishaho kare kose kutabivuga kushaka ko dutandukana ko nari gukorohereza se mata ukagenda rwose ukagenda ugasanga gashema mukazabana mukundanye musangira n'inzoga no kujya muri utwo tubyiniro Yego ndakumva rwose ngufatiye iryiburyo mwana wanje habanje kukunyuzura nyine ariko nta kibazo ego niba bato munyuzuka mucyo se twabashaje ntituza ntibizatuyobera koko ariko koko ndabasuhuza mama yarayagiye twizeye iyo mu ijuru yonyine yego urakoze cyane mukobwa mwiza rwose mudahugu ndakumva rugara mukobwa wajya se ku muhanga yabanje kumwiyereka ngo kuva yagerayo ntarabasha kurya ibiryo byaho di yamaye inka rero none usazi ko azabona ibishyimbo n'ibitoki yarasanga amenyereye ino ngo amahirwe nuko yahasanze umuceri nawe awurya wonyine asye ajya agenda agacya agakeka kizagira ngo awumenyere ntacyo umwana wanjye arishimye uzi ko wagira ngo yageze mu ijoro adapfuye abana bageze kubona urabiriye neza agiye rugaravu ntange narayibonye ko yadusezeye adafite ikibazo ko adusize kuri gusa nabonye ko nari mpemutse kumubuza rutayisire waruhemutse nyine kandi mu by'ukuri uretse inyungu zanjye bwite nari mbizi kuriya muhungu ari umusore mwiza rwose w'inyangamugayo kandi yankuriye neza nawe uzi ko wari ubahohoteye mbese ndabizi cyane ariko kaba wacu ko rwose ntacyo ujya wumva gatangazara kariya se ko kaba karaho kigize ka bucura nibyo ariko iyo ngize icyo mubaza aranse akambwira ngo aracyari muto nyamuneka ujye umukubita icyumvirizo wumve niba hari umunuganuga tumenye neza uwo ari we ugomba kubimenya agiye rugarafu uwo yaba wese umwana wanjye namuhitamo nta kumuvangira rugara uramenye rwose oya humura sinzongera mudahugu ntuzongere rwose umwana wanjye yabwiye amagambo akomeye cyane ku buryo ntashobora kongera guhirahira ni ugufatanya isengesho abaganga bagakora ibyabo imana igakiza niyo mukiza rugara kuko nava hariya yagiye kwivuza byanze sinzi uko nzabigenza n'ukuri uko uzabigenza nuko ubyakira ayiwe ese ubundi ko bitambuje gukomeza gukora neza ahubwo ko ari wowe yasigiye ububasha bwo gukurikirana imirimo yo kumwubakishiriza mu majyaruguru harya ubwo bigeze he yewe bimeze neza ayiwe se ubundi ndakubwira mubwire rwose tujye inama nk'abarya b'imbuto tegereje wiriya nzu yubaka nziza rero none se yakubwiye ibyayo azayigira iy'ubucuruzi cyangwa azayikoreramo ibindi ngo arashaka kuzayibamo akagusubiza iyawe yanjye se ayifiteho ikihe kibazo ko yanditse ku mazina ye ngo arashaka kuba muyavuye mu miruho y'amaboko ye kandi agahunga umujyi mukuru akajya muri imwe mu yiwunganira akazi kawe akagakurikirana atarino ntarageze ubu bagashaka gusaba ikiruhuko kubera ubumuga yagize wivuga ibyo kuko umwana wanjye azagaruka yarakize rugara yego nanjye nibyo nifuza mudahugu ahari natura umutwaro nikoreye uko yavuze ngo nijye umuteye biriya byose nanjye nzahora nicira urubanza ko ntabaye nyina umurenganura ngeze ko ibyo nakoze byari ukuri kandi inyungu zaragaragaye mudahugu niba naramucuruje ariko byatanze umusaruro abakire ntimuri abantu wa mugara gute se mbese mutanga ibitambo byose bishoboka birimo abana banyu kugira ngo mugere ku ntego zanyu mbese nta gitambo natanze naharaniye imikoranire ubu binagenze nabi ntagahubwo kivumbura aho ibyacu bigeze ni kure cyane urangije ariko ntabwo yanavamo ibyo akabijyana urumva gahunda zacu zakomeza neza ariko kiriya gihe niko nabyumvaga kandi nk'umuryango byabagiriye akamaro
ikarame iyi nzu uje ugakingura utyo atari iwawe tukaba dusanze itatsemo amabara nkunda yumvikanamo indirimbo nigeze gukunda ibi ni ibiki tuzarashe mwese kwambwiye ko tuhasanga Regis umugabo wawe ariye ariko bite byawe mamare mfite ubwoba bwinshi cyane mu mutima wanjye sinzi impamvu ubusa aha hantu turi ko ari heza hateye ubwoba arashe none waba wanteze umutego mamare ahubwo Regis yambwiye ngo nguhambire aka gatambaro mu maso ariko mamare ndakumva none waba wangambaniye nawe musore nakubwiye ko nakwanga burundu koko yahumura ko namubwiye ko nta rukundo mfite muranshaka wiki Rashiri wanyizeye ko turi inshuti kora ibyo ushaka ariko ndasanga ari akagambane nawe sizongera kukuvugisha mu buzima bwanjye urakoze mukobwa mwiza wumvira ngahicara handaje ndarota cyangwa birashoboka ko urota cyangwa akaba ari njye urota rashe mamare nkorera ni ibiki koko mamare kuki unsubije inyuma ntushaka no kunsuza rashe rurera kumpobera niba umpereza ikiganza mpereza ikiganza cyonyine n'urukumbuzi mfite agasa muraho rashiri mwiza nakunze uracyabaho iyi myaka yose wabaga he rashe ariko hari ibyo numva neza gasa urareba urandeba ko wambwiye kutabona umuntu uzi ko mbona nima Mariya n'umugabo we bonyine gasa ndakumva urabona babimbwiye ko wakoze impanuka ukavana ubumuga bwo kutabona nkababara nkarira ndashe ubu yaba umugore wanjye data mama n'abavandimwe banjye nta muntu n'umwe uzi ko ndi hano mu gihugu kubera iki kubera ko bose nta n'umwe ugomba kumenya ko nakizirashe ngomba gukomeza kwitwa ruhuma nk'uko umugore nashatse anyita ubundi agakora ibyo ashaka azi ko ntamureba kuko wafashe icyo cyemezo gasanga ibyo bihindukire ntiwabimenya uzabimenya rashe nagiye kwiga mfite icyifuzo mu mutima wanjye none mamariya yogahirwa aramfashije kijya mu bikorwa ufite ikihe cyifuzo se mu by'ukuri nta muntu n'umwe wari ufite icyizere ko nzongera kubona isi n'umuganga wamvuye yavuze ko habayeho igitangazo ambajije ko mbona ndi ndabona nuko icyifuzo cyanjye kiba kuzagaruka muri iki gihugu nkakubona ni wowe muntu nifuje kubona bwa mbere none birampiriye kuki utifuje kubona umugore wawe cyangwa umwana wawe ukifuza kubona Rasheli gasa nuko ari wowe nkunda mu buzima bwanjye rashe nuko nta munsi n'umwe yashize dutandukanye watambutse nticujije impamvu nabaye ikigwari nkarekura urukundo rwanjye kinjira mu itanura ryaka ryo kubakana urugo n'umuntu ntakunze ntankunde gasa ndakumva shimye imana yo mu ijuru yagufashije ukongera kubona ubwije ukuri ko gukunda ukundi byananiye ariko nanone sinagusenyera urugo nubwo wakumva ko umugore ushaka kunyica rashe akwica akwica azakuziza iki nziza katankunda nyine kandi akaba ashaka gusigara n'ibyo waruhiye byose we n'uwakunda Oya gasana wanjye rwose oya kuko amatwi yanjye yumvise byinshi igihe ntabonaga nagize amakenga nirukana umuzamu wazanywe n'uriya mugore nza n'ubafitiye icyizere yabashije kumenya byinshi muri iki gihe maze naragiye kwivura harimo no kugambanira kugeza mpfuye Imana yarabizi kuko umuzamu nahamushyizemo ukwiye kubitara hakora none se ubona gufasha iki gasa wamba hafi rashe nta kindi rwose singusabye kumbera inshuro eke ndabizi ntiwabyemera ariko uzube muri iyi nzu kitwe kuyikodesha Emma Mariya azakwereka uko uzamfasha ariko uyu kwivumbura rwose gashira kwivumbura se kugeza ubu ko ntazi ibyo urimo gusa niba wumva waratangiye kumukunda bimbwira indi mimi ubuzima wenyine nkunda agashira ariko nyine kwihutisha ibintu kuko urabizi yihuse yabyaye ibihumbi ngira mu nzira nziza kugira ngo utume yikize kugeza ubu umuntu ukora muri farumasi naramubonye nibyo ni umugore wa Regis dukorana kandi uri umusazi gashe
ubwo kuko wagiye kubwira abantu mukorana gahunda zacu ubwo siko wageze utuvamo twafungwa twembi ejisi ni inshuti yanjye ntiyamvamo kandi ntazi uwo nshaka ko twikiza uwo ari we namubwiye umugabo wantwaye umukobwa nakunze basi nawe arambwira ngo iyo bamutwara we nawe niko yari kubikora ese ubwo uwo mugore wazaduha umutumeza ute mva njye nta kindi shaka ndashaka umuti wo kumurangiza ubwoba gashema we ubwoba bw'ikizi ufite ubwoba kuko ubu wamureka ko n'ubundi twikoreye ibyo dushaka ntabibone kuko atabona ariko reka ngusetse uzi ko mperutse guhura nawe bamutwaye mu modoka abantu umushoferi warahagaze hanyuma akuyemo umutwe akanyitegereza nagira ngo arandeho sha sinyagura agashe nuko uriya arakureba ari uwuhe uzaduha umuti yambwiye uzaduhuza n'umuntu ugasa n'iyahemukiye cyane reka iyo yaba ari we umuduhera ku buryo atazadukeka iragashema we nk'uko bimeze nyine ntibarega ku birebana no gutegura gahunda zo kwikiza umwanzi ndebaho hanyuma se uwo muntu ni uwuhe abahese ntibaramunyereka gusa bambwiye ko uwo mukobwa gasana yamwiciye ubuzima uzi ko ngo buriya mwabanye hari umukobwa gasana yateye inda mwaraka akaba yaramutereranye oya umukobwa akajya iwabo mu cyaro akabyara akaba nabi akarwaza umwana gasana ntamusure agapfusha umwana gasana ntajye kumushyingura kandi shabara mubyaranye ngo amufitiye inzika ikaze mbega ubukome bwa gasana abana kwa kudaseka mu rugo iwe ntafite icyo kintu ku mutima uwo mugore rero ngo yiganye n'umugore wa regisi birebana n'imiti urumva ko abizi kubi ni ukudufasha kubona umuti ufite ubumara bwinshi akazawunywa akaryamwa bugake yumye mva ahubwo ugira umunsi n'uwo mukobwa agasa n'ahemuke duhuze amubwire umunsi n'isaha ngenzi aba mpari mva kandi ra none wowe icyo ugomba gukora ni ukuvuza induru ko umuntu akwiciye umugabo nta kindi ko mutashye kare ra ubusa ni kare ahubwo ko watashye kare ari wowe ntabwo nari umwana ya umukozi w'umwana yahamagaye ambwira ko atameze neza wamuvuje se namuhaye umuti w'umuriro araryamye ahubwo jya kumureba igendere we uko ameze reka tambuka aha ndebya kuje kumfasha nsanzwe mfashwa n'umuryango w'ibitaro ntajye ariko se wowe ubona ikintu akurije kumusanga hano akaje uzarebye yitonze pe sinigeze nsereganya na gato watanyumva ngo umukobwa wawe uzahinduke kandi uzugire vuba none se abantu wambwiye ko nategereje ngaheba watuje ariko uko mbirimo ego ndicaye akazi narakaretse kubera urukundo hari icyo rudakoresha se sha ibyanjye byose ugukunda ni ugusaremo mare umuntu asezera akazi adafite akandi ngo aje gukiza umusore wamuguranye undi mukobwa koko ariko uribuka amagambo wamubwiye rya joro rashe nayibagirwa ntahora azenguruka mu mutwe wanjye umunsi ku wundi ko ari nayo yatumye ananirwa gukunda undi mwana harya disitiregiteri wamukujeho none ngo afite ubukwe arabufite sha yitomboreye umukobwa mwiza w'umuforomokazi wari uje gukora hariya nakoraga ntukabitindeho buri muntu agira uwo azabana keretse ngewe ahari kuko yaje kunsaba uruhushya rwo kumukunda mbere yo gukunda yaje kugusaba uruhushya cyane rwose yaje kunsura uko bisanzwe muri ka kazi niberagamo arambwira ati rero rashiri naragukunze ndabikubwira ndanabikwereka ndakwinginga urangurananira utikagira inkuru ubwenge rwose nanze kukubeshya ko ngukunda kandi ntabwo mfite ngo hato ntazakwicira ubusa nyamara ashaho uriya musore nabonye ari umwana mwiza nawe umwana ntumusondetse
umukobwa witwa Patricia umwana mwiza cyane utuje kandi umenya ari cyo yari yankurikiyeho yahoraga ambwira ngo akunda umukobwa utuje udasahinda usa nanjye kandi ubwo Patricia yakigera ku kigo nderabuzima abantu baravuze ngo turase ngaho nguko deretera bansabye uruhushya rwo gukunda umukobwa ariko se nk'ubwo yagusaba kurwiki kandi wari waramuhakaniye nari maze kumenyera ko ansura tukaganira we ambwira ko umwanya yampaga agiye kuharira umukobwa yizeye ko azamwemerera ndamubwira nti ni ukuri nkwifurije ibyiza agenda ugerageza amahirwe kandi muzahirwe none ubukwe buri hafi dore ni wowe ndashobora kwihangana mamaja wihangane abanyago baze banzaniye amafaranga agambanira uwo nkunda nceceke koko Ngabe telefone ya rejo ituma ifata icyemezo cyo gutaha n'iyandi ntumbaze byinshi rutayise wowe nk'uruhushya rwo kujya iwacu gusa byonyine ni mama waguhamagaye ni papa wawe ni murumuna wawe cyangwa ni musaza wawe n'undi muntu rutayise wowe Ngabe ndakumva uzi ko twita inda nto kandi yakuguye nabi uzi ko mfite akazi kenshi tudashobora kujyana uhoragiye iwanyu kurushya umukecuru kubera iki koko sheri uzi ko ngukunda ndabizi ubundi ntacyo nkwiye kuguhisha none ariko ibingibi byo sinabivuga pe urabimbwira we Ngabe ni ukuri urabimbwira wambabariye koko Rutayisi niki ntagomba kumenya ku muryango we Ngabe ko njye nawe turi umwe urabimpishira iki mbikubwiye ntiwankundira kugenda kuko sinjyanywe n'amahoro n'amahane amahane mana yanjye we Rutayisi ngiye kurwana na muramukazi wanjye nta kindi kinjyanye kurwana na muramukazi wese nibyo bigiye kukuvana ku mugabane bikujyane ku wundi ubwo murapfa iki niwe uguhamagaye se ni umugore w'umubyara wawe umpamagaye Rutayisi umugore we wareje se n'uguhamagaye muri ijoro koko akakubuza gusinzira akaba atumye ishaka kujya mu Rwanda kubagaho ni uwo niwe none se niba atari ibanga umugore w'umubyara wanjye Rejisi yamenyane hehe na muramukazi wawe ni ibintu birebire ntabasha kugusobanurira Sheri wowe nyemerera ngende ibindi byose uzabimenya ngarutse mure kugende unkwitiye umwana umujyane muri ayo makimbirane yanyu sha sinarinzi ko Regis yashatse umugore ugira iti kumwe na ko kagene mpereza iyo telefoni mpamagara umugabo we uretse wumve ubwo se uramushakaho iki mwiyame ntibakanteshereze umugore umutwe ndabizi muramukazi wawe ni umwirasi ntibabuze icyo basakiranyeho ubwo utwo dutiko tw'abagore nitwo twatuma nta kazi tike ngo ndagiye ntitaye ku buzima bwanjye n'umwana ntite koko Rutayisi none se kubanza kumbwira nishakishiriza nyine mu binjyanye harimo n'ikibazo cy'ubuzima bwa musaza wanjye Sheri hanyuma ukunda ugira amahoro ariko nta byinshi nagusobanura pe ibindi uzaba ubimenye rwose ibihe nk'ibi sinarimbihirutse gukorera amafaranga ntituze kuharya ngo twumve kamera tuyumve icyanga ese uko se rugara noneho nk'uyu mukwe wanjye we rwose duherukana kera cyane pe ni ko sha nange se ko mwandaze gukora nk'amwe kugira ngo amafaranga ndayabona ariko rero uzi ngo no kuyabyaza umusaruro ndagerageza da umukwe bwanjye rwose yarandahiye yakubwiye ngo igihe ngo mwujuje inzu y'ikitabashwa rwose iyo mu majyaruguru urebye hasigaye kuyita ahubwo ndabatumiye nzahita mu ntangiriro z'ukwezi gutaha nibyo niko mwana we ndakumva muzehe yego sha iriya nzu wayigizeho utari kuyakubyarira amafaranga atagira ingano ntuyi bimwe rwose dore icyo kuyitura mu nzabanza nyiture b'igihe gito papa rugara karamu wampaye inka reka abana bacu babeho neza amafaranga twarayavunikiye kandi nabo barayakoreye rugara barayakoreye rwose oya nahumure rwose mwana wanjye Gasara sinagutegeka gukora icyo udashaka urumva inzu ni yawe warayiyubakiye urumva tuzaguherekeza uyitahe unezerwe no kuba mu nzu yawe rwose wiyubakiye ahubwo niko sha ndakumva
harya ubu ngubu warekeye aho ngaho ntuzongera kugerageza kwivuza ra yewe muganga yambwiye ko nta kindi yakora muze ariko naka oya bibishoboka rwose urumva ngo nguranire umwana wanjye ari igihumu nabikora nihuse mwana wa gasa nakwemera ngahumo rwose naguma ugasigara ubona ugaravuze guhuma ushaje ko ari ikibazo ta umusore ko yatwaje akabasha kwiga biriya batabona bakoresha wari kubibasha wa musaza we kubera sike nari kubaho mudahugura amenyera byose ariko umuntu muto kuko ntaga ego uyu mwana wanjye yari agifite byinshi akeneye kureba ariko n'ubundi ijisho ry'imana rirandebera papa mbona byinshi kugeza no ku byo ntari nkwiriye kubona aho ni mu nyumvira uyu mwana w'umuhungu ngo arishinyagure radiyo uteze uteki kandi ubu yaba ari njye ubivuze mwari kuvuga ko ari agashinyaguro nta kibazo ariko ntabwo wa musore ko yatinze wamuhamagaye ndi muntu dutegereje se burya twe nta mwanya wacu uburyo gipfa ubusa nubwo uyu mugoroba twawugeneye gusangira hari utuntu tumwe na tumwe dushaka kuvugurura muri bizinesi yacu nimba siganiro ntimuvuge ko ari ukubasuzugura kuko ntimwanteguje ibya bizinesi bityo nyuma ya gahunda yanyu ntashyize indi umva na ga hamagara murumuna wawe reka telefone ntiriho iriho ntabwo iriho rwose uwo muntu afite amakosa menshi cyane umushinga yakoze rwose ugaca muri antropolize yacu abo bagiranye amasezerano ntiyayubahirije niyo mpamvu twakubwiye ko hari ibyo dushaka gukosora rero ugasanga reka mbabwire nari nirinze kubibabwira none yarirese urumva ni ukuri biraduhesha isura mbi kandi ibyo ashaka ko mufasha sinzabikora niba ari nacyo mwampamagariye ntabwo bishoboka umva gasaba ni ugushaka ko dukosora amakosa yakozwe tugomba kuyakosora ariko ubwo bakubwije ukuri papa cyangwa uragendera mu kigali twatanze amafaranga yo gukora ibikorwa by'isoko isosiyete y'ubwubatsi yatsindiye ibikorwa ntibyarangiye uwayahawe nawe ntaragaragaza uko yayakoresheje ntibishoboka akagaruka ngo tumutabare tumuhe andi mafaranga avuye heze ku yindi mishinga dufite se ibyo se mwumva mwibishoboka mu bucuruzi ibyo bintu biragoye noneho niyo mpamvu atanyitabye ntakongera guhamagara agakorota yumvise ko turi kumwe amenya ko ndi buvuge byose ahagurisha ibyo atunze yagira ate naramubwiye ngo agire vuba akosora amakosa yatarashya yaturopurize mu bibazo gasaba ndabyumvise uri mukuru kandi nasoba uko nzi ko akunda ukuri niko bimeze ndetse no kubimbwira mumbabarire mfite indi gahunda ntashobora kwica papa mureke nigende rwose amafoto ya kera umugabo wanjye afite ese umugabo yaba atinyutse kukwereka amafoto y'abakobwa bakundanye koko nta kera cyane yiga mu yisumbuye ndumva bitari kuntesha umutwe kandi niba baragusobanurira ikiduhuje hano simufuhira rwose nubwo nasanga muryamanye natambuka ese ntitugomba gutinda hano rero icyatuzanye nicyo cyihutirwa kurusha ibyaranze amateka yawe n'umugabo wawe n'uyu mugore mwiza dushaka ni umuti kandi ukora kandi watwemereye ko uyu mukobwa azadufasha kuwutanga ariko twumvikanye ko muzamwishyura rero kandi narabimubwiye urashaka amafaranga angahe uyu mukobwa amafaranga nta kibazo ugahe uzafata ugahita urigita amafaranga rwose ngo ngira nte ugahita urigita uyu mukobwa utumva ikinyarwanda mwamukuye gashe mwamukuye icya mbere muri iyi minsi usa na mara agiye kwirukana umukozi wo mu rugo hanyuma wowe uzi wo mu rugo uje kwakora nk'umuyaya ibyo ariko ntitwari twabyumvikanye kuko nahaza ashaka akazi gasa n'akamubona azamumenye akamubona koko
Icyo si ikibazo. Ntabwo Gasana nabona. Ntabwo bazi ibyo turimo. Asigaye afite ubumuga bwo kutabona. Umva mugira inama. Icyo uzirinda ni ukuvugana nawe cyane kugira ngo utamenye ijwi ryawe. Ntashaka azivugire. Ngo si ijwi ry'umuntu waherukana mu yisumbuye yaryibuka koko. Umva, uzavunga akazi rwose. Nashira icyumweru nzakwereka uko uzabigenza rwose. Ubwo se koko akazi ko mu rugo ngewe murumva nzagashobora? Nigira kanyine. Uri mu nzu nziza ariko nta mukozi twahasanze. Ndumva nta kibazo urashe kuko ngira ngo umukozi bazirukana n'urera umwana. Ntuzajye mu gikoni cyabo guteka. Wanzirukana n'uteka ahubwo kugira ngo ubashe kugaburira Gasana. Ukirimuha uzaciha ugende. Wumvise? Turumvikana. Hasigaragura ari jyewe uhari njyenyine n'undi ntabazi. Kandi nkurikije ubukana bw'umuti mwanyemereye, umuntu wa mbere azajya kuhagera byarangiye. Sibye mamari? Cyane rwose. Ereka umuti ngo ndawufite umenye n'ushyire kuri hatazagira ubeshya hagapfatire twagambiriye kwica. Ubu koko mungeze umwicanye? Wibagiye ibyo Gasana gukorera she? Yegora. Yarampemukiye rwose, ubuzima bwanjye yarabwishe. Ubwo rero twebwe hasigaye turagiye. Ubwo ejo mu gitondo nyine inkoko niyo ngo gukererwa. Ntimuzica umugambi. Urakirira mamari? Tekereza iyo Regis atari umugabo wanga ukorane na Gashema. Gasana wanjye yarapfuye birangiye. Mbega abagome, mbega abagambanyi. Abagiye rashiriwe umuntu ntiburaho ibinyuze. Ariko bariya abantu bombi ni abagome. Wabonye ko baturitse bagaseka ngo Gasana ntabona? Wavuze ko nari mbitetse umureti birangiye mvuze ngo Gasana arabona, ko ari uko n'abariye ibigoryi badatekereza kabiri rashe. Ubu se ndakugenza nte koko mwana wanjye? Ujyana iyo miriti wari utetse ngo uranzaniye mama, ndahita nkira rwose. Ngo rero tujye mu cyumba basi. Ahubwo mama, hari ibintu ntakirya rwose, nk'inyama, imiriti. Ye? Ubwo siriya iyo muba utunzwe n'iki mwana wawe? Ntunzwe n'umuceri n'ibindi bintu by'ibiboga birura n'imbuto zaho zisharira kubi. Ariko bagira imyembe minini cyane itarashya, rero y'ibifite ubusharire nshaka. Ayo wese ukunda ibishariye? Yewe ga nikoze. Kuki utazanye na Rutayisire? Ni akazi mama, kandi nanjye sinzatinda ino. Ikibazo cyanzanye n'igikemuka nzahita ngenda rwose. Ibintu byanyu by'amabanga wowe na musaza wawe mwatubwiye ngo turamenyeshwe icyo duhamagariwe tuhageze nimugoroba, n'ibiki koko ungabi? Ntuncumuze mama, tegereza rwose musaza wongera akubwira icyo yaguhamagariye. Ubwo yagutumyeho wemera gutega indege uraza atakubwiye icyo agushakira wa mukobwa we? Aho naba ndi musaza wanjye yambwira ko nshaka sinze nikuzemo honyine mama? Ayewe humura, urabyumva igihe cyose nkiriho Gasana akanyitabaza nzamutabara. Ni ibibazo noneho? Niba atari ibibazo ni ibisubizo cyangwa kimwe muri byo. Aha, ko na nyirabukwe se wumva ngo yamuhamagaye, turitabira ubutumire bwe rwose. Umwana wanjye kuva yagira kiriya kibazo cyo kutabona mbona yarahindutse cyane. Uko ngiye mu rugo iwe musanga wenyine n'umwana we, ari kubona atishimye na gato. Akakubwira ko umugore we yagiye hese? Yabanje kujya mbwira ko yatinze ku kazi, ubundi aranyiyama ngo sinkamubaze ubusa mbifatane. Ubu nzi wigeze ubona Gasana yishimye kuva yashaka uriya mukobwa mwamuhaye atamushaka mama? Mu minsi ya mbere nabonaga nta kibazo afite, ariko kuva babyara byarahindutse. Ari naho nkeka havuye gutuma utwo agakora impanuka, kuko yanabwiye so ko ari we wamugize kuriya. Abe papa, abe wowe, abe babyeyi b'uriya mukobwa, ibi byose nimwe mwabikuruye. Ayiwe, muhakura isomo ryo kwivanga mu buzima bw'abana banyu, umushyize imbere ubucuruzi bwanyu. Buretse wumve ko twakuretse ugashyingiranwa n'uwo ushaka, ibyo bindi ubigaruye ute koko w'ingabi? Ibibazo byose nimwe ba nyirabayazana koko mama. Uzi ko ubugeni Rutayisire
turamutse tugiranye ikibazo ntikikabe kwakwikiza kandi nitubonaho tukitirira naramukunze arankunda tubana twembi tubishaka ntawe bidutegetse ariko bari imibanire yabiri mu biganza byanyu wintera ubwoba ariko we ngabi wintera ubwoba rwose uriya mukobwa wa namamagariye ngo kuzanira icyayi ntiyumva usa na Maria se hari icyayi nagusabye ariko ubundi ko numva undi muntu uri kumwe nande ariko rero usigaye wumvirana gusa uretse umwana wari uri hano ndi muntu hari ninde Rasheli ese ubwo wazanye icyo cyayi ma ariko icyo cyayi mu mpatira wakwigendera nk'abahunga oya wizamo kutakinyeye harakonje cyane nakizanye mabuje umva mbese ubundi watindijwe n'iki mushyiriremo isukari vano na ngaho ariko igende ndayishyiriramo uyu mukobwa igende rwose uyu mukobwa yaba ikigoryiye shyiramo gushyiramo gake se ariko bito byawe usa n'amata amubwira kumushyiramo isukari nyinshi uyu ni uko unywa isukari nkeya ariko si uguhagaze ureba ikirashi wumva urareba iki ni ngombwa ko shobuja nk'icyayi umureba ariko uzi n'ibindi rashe subizayo iki cyayi cyawe genda uzanire umutobe w'imbuto nako amazi nako akiri iki cyayi kiri muri isura muri njyewe ntacyo ushaka rwose oya njyewe se nta cyayi nshaka ntacyo nshaka rashe subizayo icyo cyayi uzana umutobe w'imbuto zana wa wundi bafungura gikora ibyo ubwiweye muko zana umutobe w'imbuto kandi uwukoroge neza urwo rugendo rw'ikingurira rwihorere mama kuje hano ariko se mwaje n'iki ko nta modoka numvise gusa ndashaka ko twinjira iwawe se mukobwa karimu mwabukwe na data w'ukwe kuki ubwiwe n'iki se ko ari bo gasa ubwiwe n'iki ko bari kumwe wa mugani ko nasize ubwiwe n'iki ko ndi kumwe n'umugore wanjye mbabwire se ko na data rugarava ari inyuma yanyu ngaho barembese gashema urabibira ujya hehe dore uko abibira uko gasa urareba kuki koko wavuga akiri ukabimisha gasa umugome mubi umugome mbega ariko mwana yawe koko mwana wawe usa na Mariya umugabo wawe yagukoreye iki kugeza ubwo wifuza kumukura ku isi mumbare se akira iki cyayi uyu mwere nta burozi burimo usa na Mariya aya ni amazi y'umugezi nashyizemo rwose si uburozi nawe binywe niko gashema wiyi koko naguhaye akazi urarenga ntiwanyurwa wifuza umugore wanjye umugore ko nari namukurikiye koko nta kibazo uranifite kuki wakiretseho gushaka kunyica harya ngo n'ibyanjye washakaga erewe ubusa uzabirira mu munyururu nyabu usa na Mariya urasebeje nk'umubyeyi unyambitse urugo ntazi ko nzakira unteye intimba itazamva ku mutima wikwirengana mama nta makosa ufite rwose gashema nawe usa na Mariya mwakira amafaranga yanyu kuko aya ntiyagura n'ubuzima bw'urushishi nkanswe ubwa gasana gasana musaza wawe naje nzanye na polisi ibimenyetso byose nabibahaye baje gufata izo nkoramahano na polisi koko koko ko nshimye washakaga kwipakaza kuko ufite iryo habara ryawe ngo ni gashema umwana wawe wari ugize imfubyi ari kuzabona undi se mu matwi nawe rashere nawe bifitemo uruhare nimudutware ngo mumusige icyo waje usaba nicyo nagukoreye usa na Mari kuza kukubera umukozi wo mu rugo nkazaguhera agasa n'uburozi ubundi nkarigita umusore nakunze mu buto bwanjye n'umunyikunda ntigeze nsimbuza undi mu buzima bwanjye wumva nari kumwica koko mva ntabona icyo uvuga rwose gasa na mwana wanjye uyu mukobwa uyu mutabazi nakujije kubana nawe kuko niwe ugutabaye
nguwe nyene ariko so ukoga mesa ya ntusa ukoga twajyana mu munyuru mutuze niko mbabwiye mwese polisi twarabo bicanye ntasoni mugambirira gukuraho ubuzima bw'umuntu mutaremye koko ntasoni gasaho ntacyo narenzaho uretse kukwita umuntu mwana wanjye ibyo mwana wa uri umurame koko pe bivuga surabizi njye ubujyanye ubiye koko njye numva inzira byanyuzemo kugira ngo baburiye kumwica haba ari umutabara isi ubwo ubaye icyo mutaburi ni agahinda n'igisebo ndetse nk'umubyeyi gasa mbabarire mwana wanjye rwose iyo amenye umugambi w'umukobwa wanjye mbere mba namugiriye inama ibyo nagashe muri yasi nigeze mbimenya mubyeyi wari ubizi rwose tuza mubyeyi mwiza nta makosa ngushyiraho rwose kandi ndabasaba imbabazi mwese ko nabahishe ko navuye ngakira nkabasha kongera kureba hari ukugira ngo nirinde ibi byari bibaye kuko nagiye kwa muganga mfite amakuru yose abagenzacyaha bari buhereho mu iperereza erega wa mwana we nawe ntawe miramize umurame ntibishoboka pe igice cya kabiri cy'umukino ntawumiramize umurame wanditswe na Kubwimana Seraphine mwumvisemo Gasana mwakiniwe na Twagiraheze Evariste Rugaravu mwakiniwe na Tuyishime Jadofisi Mudahogora mwakiniwe na Murizaboro Marie Antoinette Rasheli mwakiniwe na Mukeshimana Jeannette Uwingabire mwakiniwe na Mugeni Aime Ntaganzwa mwakiniwe na Niyitegeka Graciane Usa na Maria mwakiniwe na Karangwa Liliane Emamari mwakiniwe n'uwa Maria Olive Gashema mwakiniwe na Mukeshimana Musa Utamuriza mwakiniwe n'uwa Maria Cecile naho Rutayisire mwamukeneye na Sibomana Emmanuel umutoza w'abakinnyi akaba n'uwafasha amajwi abakinnyi ni Habukubaho Hyacint ni mugira ijoro ryiza Ikinamico.